Mwifurije uburame n'ubugingo ikaze kuri Dossier Analytique. Nge nitwa Semugeshi Bayingana, tuganira geopolitique ndetse na politique mpuzamahanga. Sheikh Baz Sharif, Minisitiri w'Intebe wa Pakistan, yemeje ko ibihugu byombi Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran byemeje amasezerano yo gusoza burundu intambara bamaze igihe bahanganyemo. Ni ibitero byatanye na tariki 28 z'ukwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turimo. Biramambu nuko iyi nkuru vuga ko mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'ibijyanye n'amakuru ya politiki ari inkuru yari itegerejwe n'abatari bake, ariko Israeli nyuma y'amasaha make rwose Sharif yemeje ko mu Busuwisi tariki 19 ubwo ni kwa gatanu cy'cyumweru turimo aribwo impande zombi zagombaga kuba zishyira signature ku masezerano gusoza intambara burundu. Ndagaruka ku butumwa bwe mu kanya gato rwose nani isaha irashira. Iyi nkuru murabona ko imaze iminota idasaga 35, turi saa 4 hafi n'igice Kigali mu Rwanda, nibwo Israeli yabyutse irasa bikomeye cyane agace bita Kafu Tibnit ni mu majyepfo ya Liban. Hanyuma ubutumwa bw'abanya-Israeli buragira buti mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran bemeje iby'amasezerano y'amahoro, ati ibyo rwose bisa nkaho twe ntacyo biturebaho kinini, kubera ko ibyo bemeje ni ibyabo. Twe turacyabona Hezbollah muri Liban nk'ikibazo kitatuma twicara ngo turegeze cyangwa se dutuze. Hanyuma ubutumwa bwabo reka mbuvuge nk'uko babyemeje. Minisitiri ushinzwe ubukungu muri Israeli bita Bezalel Smotrich ati amasezerano ya Irani nago arebe neza abanya-Israeli ndetse n'isi yose muri rusange. Ati ibi byagezweho cyangwa se byashyizwemo imbaraga ngo bigerweho, ati ibyo twakoze byose cyangwa se ibyo twagezeho byari bigamije guca intege igihugu cya Iran, ati nago bishobora kwangirika mu kanya nk'ako ngako. Ati twe turi buze gukomeza, we have to continue to campaign to topple the regime ourselves and in creative ways and ensure that Iran will never have a nuclear weapon. Ati twe tugiye gukomeza umurongo twatangiye ndetse turabikora mu buryo bwacu bwihariye kugeza igihe tuzizerera ko Iran idashobora gutunga intwaro kirimbuzi. Hanyuma siwe gusa, ati ibijyanye no gukora ingabo zacu muri Liban nago ari kimwe mu bintu twari twafatira umwanzuro. Umwe mu basirikare bakuru muri Israeli yabwiye Channel 12 ati ibyemejwe n'ibyatangiye uburenganzira kugeza ubu nibirashyirwa hanze. Ubu ni ubutumwa bwa Tel Aviv. Hanyuma ngaruka rero ku butumwa bwa Minisitiri w'Intebe wa Pakistan Sheikh Baz Sharif. Ngiye gusoma amagambo ye uko yayanditse, ubundi nze nyagoragoze mu Kinyarwanda, murabizi by'ururimi rwacu. Mu magambo ati, we would like to thank United States of America and Islamic Republic of Iran for their commitment to finding diplomatic solutions to the conflict. Ati rwose ndashimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran n'ubutegetsi bwa Kisa muri Iran kubw'ubushake bwabo mu kureba ko twabonera ibisubizo ariko bya diplomasi kuri amakimbirane akomeje. Ati saho gusa ndibugarukire kuko ndifuza nanone gushimira cyangwa se ubutumwa bwanjye buri bwambuka ibyo bushimire ibihugu bibanyi cyangwa se by'ibivandimwe byashyize imbaraga muri ubu buhuza. Ati ubutegetsi rwose bw'intangarugero bwa leta ya Qatar, ati mwakoze ibishoboka byose kugira ngo aya masezerano agerweho. Ati kandi ashimira ubutegetsi bureba kure cyangwa se ubwami bureba kure bwa Arabia Saudite ndetse by'umwihariko nshimire n'igihugu cya Turki. Ati umusanzu wanyu kuri iyi nzira y'amahoro ninagereranywa. With the argument now in press, ati amasezerano ubu ngubu turishimira ko yashyizwe mu ngiro. Mediators will facilitate a self meeting this week. Abo bireba baraza kugerageza kureba uko baganira muri kino cyumweru. There's a pre-implementation discussion will lay the foundation for technical talks and official signing ceremony. Ati ibyo biganiro byagomba kuba biri kuba nibyo biri butegura umunsi nyirizina isi yose itegeranyije amatsiko
wo gushyiraho umukono hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubutegetsi bwa Kisilamu muri Iran. Reka tusubiremo imwe muri statement nkunda gukoresha mu gihe cyose urwana n'uganira batandukanye. Please mwikexpecta ko aya masezerano azagerwaho. Ngaruke rero hano kubyo abanya-Israel bari gutangaza, ariko nanone mbanze ndebe icyo Trimatil cyangwa se biro bya Minisitiri w'Intebe muri Israel byatangaje. Byari ku munsi w'ejo. Joint statement by Prime Minister of Israel Benjamin Netanyahu and Defense Minister Israel Katz ati ibi ni byemejwe hagati ya Minisitiri w'Ingabo Israel Katz ndetse na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu. Ati dukurikije ibikorwa bikomeje gukorwa na Hezbollah, ibitero batugabaho babigaba ku butaka bwa Israel, harimo ibitero by'amadrone. Ati Minisitiri w'Intebe wa Israel ndetse n'uw'Ingabo bategetse, basabye, banategeka igisirikare cyacu IDF kugaba ibitero mu bice byose Hezbollah igenzura, by'umwihariko mu gace ka Dahye, na gace kari Beirut, ubwo kari mu gice nyine cya Beirut. Ati nago Israel zigira na rimwe yihanganira abayigabaho ibitero ku bice by'ubutaka bwayo. Ngaho nguko rero nigarukire hano hanyuma tunaganire, tunagerageza kwinjira mu gisata cyacu cy'isesengura makuru, aho mugiye kumbwira uko muri kubona aya magambo. Ibi bitero ni by'Israel byutse igaba muri Liban. Kimwe mu bintu Iran igaragaza ko byatumye yumva yasinya kuri aya masezerano cyangwa se yanagerwaho, harimo n'ingingo ivuga ko ibice byose byibasirwa cyangwa se byibasiwe harimo na Liban, ibyo bice ngo bigomba guhabwa cyangwa se ibyo bice bigomba nabyo gushyirwa mu birebwa n'amasezerano y'amahoro. Israel ikemeza ko ikibazo ifite muri Liban ifitanye na Hezbollah gitandukanye cyane n'ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitekereza ko ziri gukora zishaka gusoza iyi ntambara, kuko abayahudi bemeza ko ikibazo cya Liban kidakwiye kwegerezwa cyangwa se kuzanwa imbere ngo gihuzwe n'ikibazo cya Iran. Hanyuma Iran mu masezerano ishaka gusinyana nayo ikavuga ko biyibereye byiza cyane rwose Liban idakwiye gusigara, kuko biri mu byo bise preconditions. Ni ukuvuga ngo mu gihe cyose Liban tutayibona muri aya masezerano, nimwizere ko hari amasezerano nako dushobora gusinya mu gihe cyose tubona ibikorwa by'iterabwoba n'urugomo byiyongera ku bavandimwe bacu bari muri Liban. Ikindi Israel igasaba ko military proxies, ni ukuvuga ngo imitwe yose ya gisirikare ikora mu burasirazuba bwo hagati bigaragara ko iterwa inkunga n'igihugu cya Iran, Israel mu busabe bwa ikemeza ko iyo mitwe igomba guhagarikirwa ubufasha bwose ihabwa, kandi bigakorwa ibyitwa immediate effect, ni ukuvuga ngo bikorwe by'ako kanya. Iran mu gusubiza nayo ikemeza ko buriya ngo umwana hari ibyo akinisha, ariko buranga yageze ku myambaro iremereye cyane ya se umubyara agomba kureba hirya. Ati umwana hari ukuntu akwiye gufata ikote cyangwa se jacket y'umubyeyi, cyangwa se ati bya yamvugo ngo jishwe igisabo, buriya ngo kuhagira umuco nyarwanda ubwabyo ngo ari ikosa rikomeye. Ni ukuvuga ngo Iran ikemeza ko iyo ngingo yo kwamaganira kure imikoranire bafitanye n'iyi mitwe ikora mu burasirazuba bwo hagati, bakabwira abategetsi b'i Tel Aviv ati muvuge muvuye aho ngaho, kuko ibi ntibizabakundira. Part 1 kuri iyi ngingo ni hano ngiye kuyisoreza, mbateguza part 2 nyuma saa sita, kugira ngo turebe koko niba tariki 19 isi izabonesha amaso byo gushyira umukono ku masezerano asoza intambara burundu, mu gihe hari impande zombi kugeza ubu bigaragara ko zifite byinshi zitumvikanaho. Nitwa Semugeshi Bayingana, kurikira Dossier Analytique umunsi ku munsi, kora subscribe gatanu kandi ujye wishimira ibi biganiro tubagezaho umunsi ku munsi.